none se nkawe urajya gupostinga we Mukamana nani rurabo wamuhaye Saint Valentin se we yagenze sha kareka nyumva nkuko bumva amatangazo ya essence sinzi mama bumva feelings n'akantu k'agasantima amafaranga ubundi akangura santima mwana ahubwo byamaye kwitekerezaho ndavuga kubera icyo abantu batari proud yanyu ahubwo narasebye ngezeho urugura rwa ruhinduye ubundi urubugasi mbwiza ukuri urumva nishaka nzasara akareka mwongeye kwirwa abanyarwandakazi amajyaruguru amajyepfo uburasirazuba uburengerazuba n'umujyi wa Kigali ndetse n'intara ya gatandatu ariyo diaspora hano muri ni mu Gikari TV aho ndi kumwe na mugenzi wanjye bamwita Ziggy cyangwa Olivier hamwe na Neidy uyu munsi tubafitiye topic sasa rero subundi ugira umukunzi umukunzi abahari umukunzi abahari ntabwo yabura shambo ni byiza ariko ni byiza mbo ibintu by'urukundo natwe twagiye tubibamo ariko bitewe n'utuntu tw'uduceri twagiye dukwepa nyine twagiye dukwepa kubera ko ubivamo ariko nibyo bibaho ko nanjye iyo mfite amafaranga nibwo mba ndi mu rukundo iyo nyabuze urukundo mba nduhagaritse nkanduvuyemo sinzi impamvu ariko byikora automatique ubundi amafaranga n'urukundo byabaye automatique iyo udafite amafaranga sinzi impamvu wumva feelings n'akantu k'agasantima amafaranga ubundi akangura santima mwana nako yari umujama twaturi kuvugana arambwira ngo umukobwa mwisimbwa atambwira ati se ubundi utamehenaye nakazugira nakofugira uri gucugira ku bintu byo kuri internet ngo ikibazo dufite nuko utiyakira wowe iyakire man nimba nta kantu uriho ntako nyine imera y'iko ibintu byanze kandi biranafasha buriya psychologically na byose birafasha nimba uzi ko nta kantu ugira ntaki urumva wowe urakora na cyagiye babandi batwitse cyagiye wari umerewe nabi igihe ikofi zaba imeze neza yamaze kujya kuri stability uzagerwaho nabo bagire bate niba batari nabo nibatiyakira ubuzima bazaba baje guhura nabo ikizababaho bazasara bazagende basare abantu umujama nimugora twabiburanya akajya ambwira ngo ntabwo nge ndimbwa ambwira ati se aho utaniye n'imbwa ni hehe ubizi isaha guhamagaye ngo ugwamo nyine dusohoke wamujyana he musaza urimo uragenda wihishahisha Saint Valentin se we yagenze sha kareka nyumva nkuko bumva amatangazo ya essence ariko byari byoroshye mani noze si ifoto ifoto arije bitewe na situation muri ino minsi umuntu arimo ntago birenze none se abakunzi mwana kuri Saint Valentin ntabwo wari kubura umukunzi yewe ariko niyabura bitewe baba bahari ari abakodeshwa kandi gukodesha umuntu rega si ngombwa kujya kubimubwira no kumusohokana just ubundi ni strategy wowe bwira umuntu ninde muntu wabwiye gahunda yo kujya kunywa cyangwa kurya inkoko ngo abure koko aho ngaho rwose ako kantu ahubwo ko ikibazo kigaruka dufite n'akantu mu Rwanda ko kwitinya dufite akantu kakoba abasore bitewe no kumara igihe kinini mu kibazo cy'ubukungu bw'ikofi ariko no muri ino minsi ibintu bimeze nabi nabi ntabwo harimo imihago itakibaho bimeze nabi maze iminsi n'ejo bundi nagiye muri concert ya Saint Valentin Rebero ariko bimwe ma concert nasanzemo abantu batarenze 20 mwe mwari mwayobye ese muri concert hari inkoko yari irimo kuko yarako ari umunsi ubanziriza Saint Valentin ni ku cyumweru ku dimanche rero muri iyo minsi umuntu atangira kwenjoyinga guhera muri iyo minsi mu ma weekend uziko yaba ari kwa mbere umuntu ahera mwaho ngaho nyine
ibintu bimera fresh ariko nyine apa abantu bahagaze nabi muri ino minsi se wese ahubwo uranakomeye wese itike wari wayikuye itike mwana itike umuntu ariyeranje hano ni Kigali umuntu ariyeranje sha sinkubeshye rwose cyakora nayo ndi mu rugo nyine n'iki nategereje ko navuga ko nategereje ikira ko bampamagara se nkubeshye ari wari witeze se ko ari buguhamagare aragutera ubwiza kuri bari benshi nzi ko banampostinga azi gutegereza kuvuga ati byibuze kuri surprise uvuga ati umuntu byibuze ashobora kuza kumpostinga ntawamenya oya reka mbwiza ukuri hari nk'utuntu nagiye ncisha kuri status ya WhatsApp mvuga ni buriya nimba nkunda binyereka hakiri kare byo kuvuga ngo niki ukomeza ubisha mu mutima wawe ariko impamvu aguhisha nk'urumogi aguhisha nk'urumogi hari impamvu buriya hari impamvu iyo ufite dinero izo dora nyine ufite amafaranga mara bari proud ahubwo byamaye kwitekerezaho ndavuga kubera icyo abantu batari proud yanjye abakobwa bose tuziranye ko nawe banze rebe kuri konte igihe nagerageje kujya nerekana amatalent yanjye uburyo nganira neza ruva bamwe ndaappreciatinga uze gusuzuma account yawe yaba ya Momo cyangwa ya banki runaka ushobora gusanga account yawe ariho angana n'imyaka yawe ariko urukundo nyarwo ntirukiriho mwana rumwe rwa kera rwo rusigaye mu makinamico muri filime cyane z'ibihinde niho ndubona uziko no mu bihinde ku maradiyo nabo bindi nabitangiye guhinduka bagabanyije ibintu by'indirimbo bazanye ibintu by'ubuposi nabyo biri guhinduka ubona ko biri kugenda bishira nyine ibyo bisigaye mu makinamico mu Rwanda no nyine bisigaye ubundi ahandi ho byararangiye rwose sigaye ndusoma kuri website gusa za nkuru bashyira kuri website ino nzibone tipe kera kawuzwe ikintu cyatuma ntareba filime y'abahinde nta kindi bira umwanya w'indirimbo ari amasanga nuvuga ngo muri kiriya gihe wongeraga urukundo nimba bari bafite urukundo nimba rukabije ako se rwari twebwe ku bwacu twebwe twabonaga ari ibintu bikabije ariko aka kanya mwana byaratuvanze oya nabo byaranze nyine basigaye bikina filime zo guterura imodoka bakayijugunya urukundo nyine rurimo ragenda ruca mu makositara ariko ngereka mbwiza ukuri ngenda kunda ahubwo nuko abantu ahubwo bazabimenya bate kugira bamenye ngewe urukundo ngiye mfite nicyo kibazo amafaranga ajyana narwo ngereka mbwiza ukuri uzamera nk'abandi numva ngo amafaranga nagagura urukundo none se shaho uzajyana muri botike baguha ikiro cy'ibirayi amafaranga ntagura urukundo ariko tuvugisha ukuri amafaranga ntagura ibyishimo amafaranga agura ibyishimo ako se arabigura kuko cyagura nk'amayoga arabigura kuko izi saha harimo umujama uryamye muri ghetto yatinye no gusohoka kuko nta n'igihumbi afite mu mufuka ari no kwisha randirode ariko uzarebe iyo gwakiriye aka message dukunda twese ngiye ukuntu mbibona mbona amafaranga ashobora kubagura sinzi ndetse amafaranga agura ibyishimo cyangwa agura ibintu bitera ibyishimo agufasha kugira ibyo byishimo cyangwa agura ibintu bikubeshya ko wishimye mwana nagufasha kubona ibyo byishimo none se afite ibyishimo biri garanti ku buryo yaguha garanti y'umwaka wishimye kugira ngo unabigumane nawe ugomeza nyine uyongera nk'uyu munsi ushobora kuba sinkubeshya ahubwo yagutera n'umunaniro nk'uyu amafaranga agura ibyishimo cyane kuko uzare n'abantu bayafite benshi ejo nandimo ndareba noza Kanye West ngo yohereje ngo imodoka y'indabo ahita mvuga ati nk'uwari umujama bakatiwe uryamye geti yabuze n'urwijana ngo yohereze amunambwira ati nyunzaniye indabyo sinkubeshye kabisa sinzi icyo nakora uyu ngo nuko agifite inzara mu magufwa
oya none se gifite inzara mu magufwa turi mu bintu by'urukundo mwana kuko none se kuko iyo ufite ya mafaranga haba hakenewe no gufata bya bindi utatekerezaga ko byakubaho. nk'ubu hari nk'umuntu ushobora kubwira ngo ugiye ngo sinshaka gutakaza amafaranga yanjye ngo njya ku Kivu. Urakennye bro, urakennye. oya narabivuze hari ukuntu umuntu azamuka akajya mu isoko akakubwira ukuntu ngo narizengurutse nta nkweto ziri mu isoko. ubwo se aba ari ukuri koko aba yazengurutse ruza zose agahoramo inkweto. harimo inkweto y'ibihumbi 50 kandi afite ibihumbi 20 cyangwa 18. yabuze ahubwo avuga ngo nabuze iri kuri level yayo. bizagorana kuko uvuga ngo wabuze inkweto mu isoko ryose hose urazengurutse. ntabwo bishoboka. ikintu maze kubona cyo buriya nanjye najyaga nzibura kera ahubwo sinari nzi ko ziba zirimo nabaga nyine ese nimbajije ahubwo hari igihe ubura myizawe ubwo mvuze ni nyine nizijyanye n'ikofi yawe. Ikofi yawe n'urwego uriho izo saha kuko ntabwo wambwira nk'amungana babandi ari n'ibindi bintu bijya binyica mva nk'umungana ahuze ngo uriya mukobwa yaranyanze. ni ukuvuga ngo yarakwanze. none se wowe warisuzumye ko kubona ukwiriye kuba uri kumwe nawe. oya none se erega nta muntu utagomba gukundwa muvandi. ntese ninde utagomba gukundwa ni n'itegeko ahubwo ni gute udakundwa. nibyo uzi ko nyeshobora no kubiziza abantu ariko benshi muri mwe mushaka kwipasa umupira mudashoboye gukina. yereka ubwizwe mu buzima bwanjye ngiye mbashaka kwipasa buri gihe umupira muremure kandi kubona ko nabifashe gutyo ntabwo nzigera nipasa agapira kagufi. ni muremure nipasa umupira muremure cyagiye kizakigera muri ya misi ubagaze nabi tubura burundu. nkubwiza ukuri urumva nishaka nzasara ndakareka mpaka ukomeze. njyewe akuzi ko uzanarebe no mu bucuruzi wowe iyo wihaye ibintu by'ubwoba ngo nintangira ncuruza ibi ngo nzahomba no gushora ukaba ufite 5,000,000 ukaba ushaka gushinga akantu ngo k'ikarito ngo gake ngo azajyana horera rimwe urumva nushya wigire ku mafuti nyine yawe wahiriye. icyo biti cyizere se noneho cyaba kimaze iki batwigishije mu mashuri. wowe wigirira icyizere ukavuga ati njye mfite icyizere kiri no hejuru kirenze n'ibindi byizere byose. ngiye kumwemeza uriya mwana agiye mwemeza ngo iki ariko ubundi uvuga gute ko umwana uzi ko ushobora no gusanga kwemera mu ibanga rikomeye cyane utanabizi. niyo mpamvu kwipasa migufi wapi kamusere hanze utari waseba. ngo iki ahubwo narasebye ngezeho ngezeho urugura rwamba ruhinze fashion. urubwa simbabeshye no kumva n'uri kuneba wese ngiye kutumwanya guraneza urugasha wandayiko urubwa rugize fashion. niba ari ikintu cyahita kindwikira hejuru cyane n'urubwa abasha wayite mugabo reva I don't care. urubwa n'utuntu twanjye ngo buzima ahubwo n'urubwa fashion bamungana wa cameraman. njye narusize muri kuri page ya mbere ya album y'ubuzima bwanjye urumva akabeshye sibyo nibikize. ariko rero mwana iga kwipevera ikintu cyadanze umuzigo icyo bita umuzigo. hari igihe wipevera ukagahita mwana reka nkubwize ukuri. njye hari umuji twiganye njya nibuka kera azwiho ko imizi mwana yagiye agerageza bikanga homa bihomoka ariko final ugasanga wa muziga abandi bananiwe turi nko mu 2 segonderi na wenda aramutse abibonye akamona yahita amenya ko ari we kuvuga ya mizi. okay iyo mwivuga imizigo kamvuga nko gutereta twajyaga gutereta ugasanga hari abantu twatinyaga mu kigo abandi baba bari haye nyine barenze mu wa 2 abo ntiyajya batereta hari abantu bo mu wa 6 byananiye bazayo kubita akaraja amafu bikabananira. ari nk'uwa mbere ntavuze izina yaramuterese rimwe biranga 2 3 ewa na final biza kurangira bigenze neza. ntabwo nyine tu ibintu by'urukundo
ibintu by'urukundo by'urukundo aregeje binancanga avuga ati ibintu wamangane nyine mbo nta kundi tugomba kubifata uko nguko gusa ariko tururyohe iyo harimo amafaranga iyo rurimo amafaranga kubera ko nta mwanzi ntaki njya mbibona ku makupure y'abasitari amwe n'amwe afite amafaranga meze neza ubona ko ibintu bimeze postinga akantu kuri IG ukavuga ati ubona ejo nandimo ndareba Bahati n'umunyakenya w'umuhanzi yahereje umugore we Prado kuri Valentine Day atamukubita n'inzu nahise nkora like gafoto itamvuga ati iyo nakadate man none se nkawe urajya gupostinga we Mukamana nani rurabo wamuhaye ururabo ni brochette man sibyo utaye kumubwira ngo joteme ni hatari sha nyine mbo abasore b'i Kigali murananiwe rwose ibintu by'urukundo by the way mwarese tukazabishyira undi munsi utawana ntaribe ariko tu rwose mbo ntaribe twabonye n'inyunganizi wenda icyo nakubwira mbo wakibutsa abantu ubundi bari kurebera ibi bintu bari kureba wabibutsa ahantu bari kureba kuri channel yanyu y'abanyarwanda ariyo Igikari TV ni mu Gikari TV mu Gikari bivuge neza mu Gikari TV buriya mu Gikari haba hari utuntu duhishe utamenya byinshi ibintu biri entertainment urukundo inkuru ama interview y'abantu benshi cyane mwe mujye muhora muri update buri cyumweru tuzaturi kumwe nawe. I love you so much. Okay.